Numva mfite amatsiko yo kureba igihe abera ba Yesu bazagera mu ijuru, wa munsi tuzaba dukandagije ibirenge ku rurembo rwera, Yerusalemu nshya. Numva mfite amatsiko yo kureba igihe abera ba Yesu bazagera mu ijuru, wa munsi tuzaba dukandagije ibirenge ku rurembo rwera, Yerusalemu nshya. Abari mu ijuru nabo bafite amatsiko yo kureba uwo mugeni barimo kwitegura. Uwo mugeni ni uwamaze kureka ibyaha kandi akihanganira ibimugerageza. Abari mu ijuru nabo bafite amatsiko yo kureba uwo mugeni barimo kwitegura. Uwo mugeni ni uwamaze kureka ibyaha kandi akihanganira ibimugerageza. Tekereza igihe tuzagera mu ijuru, uwo mwanya umuntu wese amaze kwicazwa, umwuka ahagurukijwe no kuvuga ibigwi by'umuntu wese uko bagendanye. Tekereza igihe tuzagera mu ijuru, uwo mwanya umuntu wese amaze kwicazwa, umwuka ahagurukijwe no kuvuga ibigwi by'umuntu wese uko bagendanye. Ati nguyu umwami uwo wanshinze, ati nguyu umugejeje imbere yawe, ati nguyu umwami uwo wanshinze, ati nguyu umugejeje imbere yawe. Twanyuze mu mawa turayasimbuka, none nguyu umugejeje imbere yawe. Twanyuze mu mawa turayasimbuka, none nguyu umugejeje imbere yawe. Ati nguyu umwami uwo wanshinze, ati nguyu umugejeje imbere yawe, ati nguyu umwami uwo wanshinze, ati nguyu umugejeje imbere yawe. Twanyuze mu mawa turayasimbuka, none nguyu umugejeje imbere yawe. Twanyuze mu mawa turayasimbuka, none nguyu umugejeje imbere yawe. Ngira n'ibyishimo byo kuzabona umwami ahagurukijwe no kuduhereza no gukora umurimo wo guhanagura amarira yose twaririye muri iyi si. Ngira n'ibyishimo byo kuzabona umwami ahagurukijwe no kuduhereza no gukora umurimo wo guhanagura amarira yose twaririye muri iyi si. Tuzaririmba, tuzanezerwa, ntabwire na joro bizagera mu ijuru. Tuzanezerwa, tuzaririmba, ntabwire na joro bizagera mu ijuru. Ubwo nibwo nzumva mu matwi yanjye indirimbo yahimbwe n'umwana w'intama. Ubwo nibwo nzumva mu matwi yanjye indirimbo yahimbwe n'umwana w'Imana. Tuzaririmba, tuzanezerwa, ntabwire na joro bizagera mu ijuru. Tuzanezerwa, tuzaririmba, ntabwire na joro bizagera mu ijuru. Ubwo nibwo nzumva mu matwi yanjye indirimbo yahimbwe n'umwana w'intama. Ubwo nibwo nzumva mu matwi yanjye indirimbo yahimbwe n'umwana w'Imana.